rwa Telemusi nyihereza uwo nagombye kuyihereza nkabona kayimuhaye yenda kuyakira ibiraguye iguye byabaye ngombwa ko iyo Telemusi atangira kunsobanuza uburyo ngomba kwishyura ya Telemusi nafashe igihe gihagije cyo guhingira ya Telemusi kugira ngo nkundenyeshire kuko ndabwo ndafite ubushobozi bwabasha kubona na kwishyura amafaranga rikidi. Ele Bobo TV. Yes, twongeye kubasuza abantu mwese mudahwima kudukurikirana umunsi kundi. Iyi ni Ele Bobo TV. Uyu munsi tugiye kuganira n'umupapa mwiza cyane. Uyu mupapa agira udushya twinshi. Bakunda kumwita Jeff. Jeff, ça va? Ça va. Umeze ute? Ni sawa. Uyu mugabo afite udushya twinshi. Nago wabyiyumvisha. Sasa hari ingingo agiye kutuganirizaho. Ariko muri izo ngingo aragenda dusobanuraho kuri imwe imwe. Yes, Jeff, uri tayari? Impamvu cyo mbaza ngo ndi tayari kandi n'ubundi uri kunde abandi hafi yawe. Nge navuze yuko agira udushya umuryango ndababeshya. Mwibuke gukora subscribe kuri Ele Bobo TV, mwibuke gukora comment, mukore share kandi mwibukana like. Turabakunda muri ku mitima yacu. Yes, twagiye noneho. Ugiye kusobanura ku kintu kibanza. Ikosa ni iki? Ni ngombwa na gusobanura ku ikosa cyangwa mbanze ngusobanure ku nkuru yose nyirizina. Hari ikosa, hari icyaha, hari ubugome. Urashaka ko ngusobanura kuki muri ibyo byose? Hera kuki ushaka wowe. Reka ngusobanure ku ikosa. Ubwo mbajije uko mbyumva, nanjye ndagusubiza uko mbyumva. Nacyo bigutwaye. Ikosa ni ikintu icyo ari cyo cyose. Ikosa ni ikintu icyo ari cyo cyose ukoze ukagikora utagishaka ariko uko byagenda kose ntikinezeze uwagikorewe. Wakwibaza ngo mbese mu buryo buvunagoye cyangwa se mu buryo budasanzwe umuntu yabisobanuramo ni ubuhe? Uburyo umuntu yakumva neza ikosa. Ikosa ndakuvuga ngo ni igihe icyo ari cyo cyose ushobora kugenda ugaterana nka Telemusi nkanjye kera byigeze bimbaho. Nagenderwa Telemusi, mari guterwa Telemusi nyihereza uwo nagombye kuyihereza nkabona kayimuhaye yenda kuyakira ibiraguye iguye byabaye ngombwa ko iyo Telemusi atangira kunsobanuza uburyo ngomba kwishyura ya Telemusi nafashe igihe gihagije cyo guhingira ya Telemusi kugira ngo nkundenyeshire kuko ndabwo ndafite ubushobozi bwabasha kubona na kwishyura amafaranga rikidi ariko igihe cyaje kugera ndayihingira kugeza ubwo ya Telemusi nyishyura. Ariko mu yandi magambo buretse gato avuze ikintu numva kineye kwibaza. Ushobora kumubona ameze gute? Urabibona ni umuntu w'umupapa, arasa neza, arakeye. Ariko aravuga ati nigeze gukora ikosa rimwe bamigihano. Urabyumva abantu humve neza ati nigeze gukora ikosa ryo kumena Telemusi barangije bama igihano cyo kuyikorera mpaka nongeye kuyishyura. Ese umuntu ushobora kuba iryo kosa ryarabayeho nyuma uko waje kubibona cyase turavuga wenda nk'ubu ngubu umaze kuba umuntu mukuru n'umwana wawe aramutse akoze ikosa nk'iryo wakoze icyo gihe nawe ushobora kumwitura ubugome nk'ubwo wagiriwe cyangwa wowe nago wabikora? Nagira ngo ubanze ubitekereze neza ubwo wakorera umwana wawe ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo ntibishoboka. So nagira ngo nongere nkwibutsa ahubwo ko iyo bimeze gutyo nuvuga ngo ukorera amakosa cyangwa se hakorerwa amakosa usanzwe ufite umutima utari seriye cyangwa utari mwiza. Nagira ngo nongere nkwibutse kandi ko muri iryo kosa ryabayeho nanjye nagize umutima wo kwishyura ku mpamvu z'uko ryabaye kandi reba ntarishaka atari uko nariteguye. Icyo rero cyaje guhinduka ikosa risa naho ritsindagiye ku mpamvu z'uko uwarifashe yarifashe nk'aho atari ikosa ahubwo yarifashe nk'icyaha. Niyo mpamvu ndibuze gusobanura ku yindi etape yindi ndaza gusobanura ku bigendanye n'icyaha kuko iryo ryari ikosa. Ntabwo nashakaga kuba namene iyo Telemusi ahubwo yaranshitse nk'uko nawe ubwawe yagucika ituma iyo Telemusi yangirika. Ariko naje gukora igihe gihagije cyo kwishyura kuko iyo Telemusi yari ihagaze 1500 ariko naje kuyishyura nkoresheje kuyingira ko icyo gihe umuhinzi ahingiraga amafaranga 200. Igihe cyaje kugera rero ndayihingira ndayishyura ubu nta mwenda umuntu mufitiye. Bo iryo ni ikosa.
mu byukuri urumva ko uyu mupapa afite umutima wa kimuntu. Ni gute ushobora kuba we warahemukiwe ariko kugeza kuri uyu munota no kuri isa wakavuga ati nubwo njyewe iryo kosa ryabaye bikaba ngombwa ko mingira Telemusi ariko njyewe kuri iki gihe ntabwo umuntu ashobora kuba yamimukira ngo njyewe ngiraho kuba namuha igihano kiremereye gutyo. Urumva ko rero mu bigaragara twese twakagiye tugira ubumuntu twakomeje. Ntabwo naza kuva ku ikosa ntarisobanuye neza ku buryo nawe ushobora kuryumva kuko birashoboka ko nawe uri umwe mu bantu bashobora kuba bazagira abana ejo cyangwa ejo bundi. Hari igihe uzagira abana bawe n'abatari abawe. Icyo gihe rero uzagira abana bawe urera cyangwa se abazaza bakugana mu buzima bwawe uzazirikane ko ukwiye kuba umubyeyi. Nuza kunyemerera sinari yo kuva kuri iyi ngingo ndaza gusobanura umubyeyi umubyeyi n'umugore ndaza kuba gusobanura kugira ngo nabo ubumve neza. Ariko reka manze sobanure icyaha ikosa ubugome nagira ngo icyo ngicyo ngisobanure umenye kugitandukanya ndetse n'abandi bantu bandi baba batabyumva neza nabo bamenye uko bakwiye kujya babisobanura. Urakoze cyane. Aho twari kwikosa noneho tugiye kujya ku cyaha. Nibyo nagira ngo usobanurire ikosa icyaha ubugome n'ubundi bigendera mu nzira imwe bifitanye isano. Mu yandi magambo n'abavandimwe ikosa icyaha ubugome selebobo ni nagira ngo nongere gusobanurire neza ubyumve neza kandi ubyiteho. Ikosa ubugome icyaha bifitanye isano mbese mu yandi magambo n'abavandimwe uvuze uti uko ari bitatu byose bibumbiye hamwe bifitanye isano biri muri kontineri imwe mbega n'abavandimwe. Noneho itudusobanura ibyo bisigaye bibiri. Murakoze cyane sele bobo. Nagira ngo nongere nkwibutse ko icyaha ni ryakosa ryabaye insubira cyaha. Ni ukuvuga ngo kuri wa munsi namenaga Telemusi ntabishaka. Nagira ngo nongere mpereho ngusobanura neza uko icyaha gifitanye isano n'ikosa. Ikosa igihe namenaga Telemusi iyo nza kugaruka nkabwira wa mugabo ngo indi Telemusi nayo ufite yizane nyimene kugira ngo nkwemeze neza ko ibyo nakoze nabikoze mbizi kandi mbishaka. Icyo nicyo cyitwa icyaha. Ngusobanure neza ubyumve. Ikosa ni igihe nabikoze ntabishaka. None icyaha ni igihe cyo cyose ushobora kuzaza ya Telemusi nkayiterura mbishaka, namara kubishaka nkayikubita hasi nkayimena. Noneho wowe ukorerwa ibyo ukabireba bikagucanga cyangwa se bikakurenga waramuka ufite ubushobozi bwo kugira icyo wabikoraho ukagira icyo ugikoraho ariko waramuka udafite n'ubushobozi bwo kugira icyo ubikoraho nabwo ukihangana kuko bijya bishoboka. Icyaha rero ni isubira kosa cyangwa se ni ikosa ribaye inshuro nyinshi ariko urikorerwa urikora akarikora abizi neza atabishidikanyaho kandi abishaka. Uwo rero niwe muntu ubukoze icyaha. Ndatekereza ko ntiriwe sobanura ku iki cyaha ngo gitondagure dore ko ubusobanuro bwabo buhari bwinshi ariko reka twimuke tujye ku cyo bita ubugome kuko nibwo bufite amashami manini. Naniho rya zingiro cyangwa se ubugome busa naho buhatse ibyo byose. Nagira ngo noneho nkomeze nkubwire ku cyo bita ubugome. Ubugome ni igihe umuntu afata reka nkomeze nifashishe rwa rugero rwa ya Telemusi. Ya Telemusi ndo kuvuga ngo umuntu wafashe ya Telemusi akayimena akwibutsa neza ko usibye niyo Telemusi yayimennye ubwa mbere akayimena ubwa kabiri akayimena ubwa gatatu ndetse akakubwira ko n'izindi izo arizo zose zizaza nazo ari tayari kuzazimena. Ngicyo icyo bita ubugome. Si nicyo gusa buri ubugome bwo bugira amashami
menshi ubugome burengano none kuri ya Telemusi bukagira icyo bita indenga kamere cyangwa se bukagira ahantu hinjiramo nuko noneho ahubwo n'izindi zarizo zose zizaboneka wabyo bise zose izarizo zose ko zazihigira kuzimara iryo ngiryo ntabwo ari bari kitwa ikosa ntabwo ari bari kitwa icyaha ahubwo byamaze gufata indi ntera byamaze kwitwa ubugome none ubwo bugome iyo bwamaze kugera ku cicuro nk'icyo buba busa naho bwamaze kurengera wabyumvise icyo bakita ubugome nubwo twatangira urugero ku gatere munsi gusa wenda nashingiye ku mpamvu z'uko biri haraho fata ku buzima bwanjye ariko ndagira ngo nungire nkwibutse ko hari aba barakorewe ibiruta ibyo mu bakorewe nabi nta nubwo naza mu ndu wa mbere sindi ni wanyuma sindi nuzakurikira wabyumvise noneho wanyemerera iyi nkuru tukayicumbika mu byukuri uyu mugabo afite byinshi byo kutubwira ariko nanone twibuka ko mugomba gukora subscribe mugakora comment mugakora share mugakora na like nago napfa kumurekwa nubwo ambwira ngo tubicumbikira turacyari kumwe nawe noneho ndashaka usobanurire kumukobwa umukobwa niki abanyarwanda bose barabizi wowe se uri nzumbaza umukobwa ubone ufite ukumuzi niko okay umukobwa ndatekereza ko kuri bamwe na bamwe bamwita umwari abandi bakamwita isugi abandi bamwita bigiye bitandukanye ariko nanjye hari uko mbyumva buretse gato hari akantu uvuze uti umukobwa isugi niki niki kwa jenye ako kantu ari ikintu wasobanuraho cyangwa byaba bigoye uzi ko nawe nanga reka ngusobanurire nkurikije uko nanjye mbyumva umukobwa umukobwa ni umuntu umukobwa ni umuntu umukobwa ni umuntu wari wese ukiri iwabo ariko nabambyishe ntabwo ari ko biri umukobwa ahubwo mwibutse neza ko akomoka ku nshinga yo gukobwa kuko ndatekereza ko nawe ari kubyumva umukobwa ahubwo uko njye ntekereza neza umukobwa uwo ari we umukobwa ni umuntu naho yaba yarabyaye umukobwa ashobora kuba yarabyariye iwabo birashoboka umukobwa ashobora kuba yarashatse ariko atarigeze yuzuza inshinga cyangwa se atarigeze yubahiriza umuco w'abanyarwanda uvuga gukobwa ndumva wambajije umukobwa ndatekereza ko nkiri muri seje wambajijeho sele uranyuma kuko njye impamvu nakubajije icyo kibazo urabona njye ndi umusore ndi kuvugira n'inshuti zanjye cyangwa se abavandimwe banjye bakiri abasore wowe uri umuntu w'umupapa ndi kubireba babibona mbere ya kamera byereka abantu babibone abanyarwanda babibone rero kuba uri umupapa njye nkaba nyiri umusore hari ibintu mbafiteho amatsiko sibyo noneho ndango njyewe nibarize ku giti cyanjye mbarize n'izindi nshuti zanjye sibyo nshobora kumva ngo isugi tukumva ngo gukobwa urumva ntago tuba tubisobanukiwe cyane ariko mu by'ukuri nawe nk'umuntu mukuru niyo mpamvu uri kugenda udusobanurira nkumva biri kumfasha bigafasha n'abandi twakomeza umukobwa ni umuntu uwo ari we wese utarakobwa ntekereza neza ahubwo ko ashobora umukobwa ashobora kugira n'abuzukuru ashobora kuzukuruza akiri umukobwa kuko yanshinga yo gukobwa ntiregerwaho umunsi utaragerwaho aracyari umukobwa niyo mpamvu harimo uduce tumwe na tumwe ndumva mbyibuka neza harimo agace nibuka umwana umwe w'umusore ubu uyu munsi n'umupapa ntabwo akiri umusore yibutse ko se
yasanye umugore yishingiye ibyo abanyarwanda bitabo no gukocura kose mariage koca igihe kiza kugera areba aravuga ati data ntabwo yagumiza kugira umwenda ndi umusore cyangwa se mfite ubushobozi nishoboye ubwo kubwira impamvu rero yafashe icyemezo ajya gukwa se yaranapfuye kugira ngo arebe ko yakubahiriza yanshinga yo gukobwa aheshe nyina agaciro mu muryango akomokamo cyangwa se yamukuyemo mu yandi magambo rero utarakobwa mpamya neza ko nkuko abanyarwanda bavuga ngo umukobwa ubwo utarakobwa uracyari umukobwa kabone nubwo ufite abuzukuruza cyangwa se abuzukuru igihe mu yandi magambo utarabasha gukobwa yanshinga yo gukobwa ntiragerwaho mbo sere ntarayitondagura cyane wowe ubyumva ute icyo ngicyo cyo kiransinze sibyo ariko ubu naje kwiga sibyo niyo mpamvu nagutumiye kuko nge harimo ibyo nazi nibyo uri kumbwira ubu nimara kubimenya ahubwo nange nzabasha gusobanurira abandi nzahura nabo kuko ndacyari kuguhaho ubumenyi rero ubwo nago nahita asubiza ubu ngo okay sere umuntu wari wese utarakobwa yitwa umukobwa uko niko mbizi nshingiye ku mpamvu z'uko nabibonye mu muryango munini w'abantu bakuru nange banduta umukobwa ukiri iwabo yitwa umukobwa noneho iyo yamaze gukobwa yashingano yo gukobwa iba yavuyeho agasigara ahubwo ndategeza ko nanjye nkwiye kujya guhaha ubundi bumenyi ariko birashobora ko yakwitwa umubyeyi biturutse ku mpamvu z'uko wenda yaba yabyaye wenda icyo cy'umubyeyi byo naza kuza kugisobanura nkurikije uko nanjye nyumva ariko nagira ngo nkubwire ko umukobwa uwo ari we wese utarakobwa aho ngaho iyo shinga y'umukobwa ibitaramuvaho murakoze sere yes Jeff atubwiye ibintu byiza cyane murabona ko ibintu atubwiye hari ubumenyi twe twungutse mu byo twatekerezaga cyangwa se ibyo twibazaga tutari tuzi ariko tubashe kumenyera hano ese ubu nitwagushimira Jeff uri umuntu w'umugabo kabisa mbo urakoze cyane uko ubyumva niba ubona ko hari icyo wungutse Imana iguhe umugisha urakoze none niki wabwira abantu dusoza mbo nagira ngo mbanze nkwibutse kuri cya kindi twavuganye bwa mbere nkubwira ngo ndaza kongera kugisubiraho cy'umubyeyi sinzi niba ufite amatsiko yo kumenya umugore n'umubyeyi abaribo ariko niba ufite ubushake bwo kubimenya nabwo ndabigusobanura kuko hari uko numva umubyeyi hari n'uko numva umudamu cyangwa se umugore niba ufite amatsiko yo kugira ngo nabyo mbigusobanurire nabyo urambwira byose wabisobanurira okay urakoze cyane umubyeyi kamere ku mugore umugore ubu ndamufite mu rugo urugero iki ni ikimenyetso cy'uko mfite umugore mu rugo kuko ndabyemerewe n'amategeko ariko nagira ngo nongere nkwibutse ko mu buryo umugore ishingano uburyo azubahiriza n'uburyo umubyeyi azubahiriza ndatekereza ko ariho hantu kwiriye kuba umenya umugore afite ishingano zo kubahiriza kondisiyo zo mu rugo rwe uko mu rugo rwe basetinze imirongo yo kubaho babifitiye uburenganzira babikora uko babyumva biremewe mu burenganzira bwabo ariko umubyeyi arenga kuri izo nshingano naza gutanga mu rugero umubyeyi uwariwe n'umudamu cyangwa se umugore nukuvuga ngo umubyeyi ni umuntu utandukanye na wa mugore kuko umugore we yemereye kubahiriza inshingano zo mu rugo rwe abana be ariko burya umugore we nta gitangaza kirimo cy'uko hashobora kuza abana mu rugo baje bakurikiye wa wundi akababwa ati bana banjye nimuze akabashyira mu nzu akabagaburira yamara kubagaburira akabashakira ibyo kwambara akabakarabya akabakorera ibyo umudamu akwiye kubakorera abana be noneho ibyo ngibyo birangiye umugore we birenga kuri icyo cyiciro nako umubyeyi
navuga ku mugore umubyeyi birenga kuri icyo cyiciro we arenzaho abana baje bamugana arabagaburira arabambika arabakarabya batarabi kuko yitwa umubyeyi ndo kuvuga ngo uje amugana amubera umubyeyi ikingenzi kimwe cyo ni cyuko aje akahasanga umubyeyi amubera umubyeyi noneho umubyeyi rero arenga ku buzima bw'abana bi akagira no kubatari abana bi naho umugore we yubahiriza inshingano z'urugo rwe urakoze sere yes dusoza noneho niki wabwira abantu cyangwa se abanyarwanda bakurikirana inocano yacu ya Celebobo TV okay nicyo ku muntu wari wese akwiye kubagira umutima wo kumva ko uyu munsi sere ndu papa afite abana ariko birashoboka ko ejo naba ntarimo bana banjye ninde muntu ushobora kuzafatizwa nshingano birashoboka ko yaba ari uwo mu masano yanjye cyangwa se mu mibereho y'umuryango wanjye ariko hari nabandi bashobora kuzafatizwa nshingano batarabo mu muryango wanjye wabyumvise uwo rero azitwa umubyeyi ku mpamvu z'uko yafashe abanjye mu gihe naba ndahari akabafataho sharije urabizi bari abana badobuta buri yura muntu aba yitwa umubyeyi ku mpamvu z'uko byamaze kurenga ku cyiciro cyo kuba arabi ahubwo agirekaho no kubera umubyeyi undi muntu wundi ariko ntibivuze ko n'abana bawe utababera umubyeyi wababera umubyeyi bishingiye ku mpamvu z'uburenganzira cyangwa se uburyo bakwisangamo burya umwana n'umubyeyi iyo babasha guhuza uwo muntu aba yitwa umubyeyi umubyeyi uko ashobora kuba yafasha abana be cyangwa se abatarabi abana bawe cyangwa se abatarabawe no kuvuga ngo abo bantu bose ukwiye kubabera umubyeyi ni inshingano cyangwa se naho bitakwitwa inshingano ahubwo bikitwa ko byakabaye aricyo cyiciro kigize ubumuntu numva nagusaba ko twacutsa iyi nkuru kuko nayo ni ingenzi mu buzima bw'abantu benshi ariko numva nasaba buri muntu uwo ari we wese kuba yakwita kube n'abatarabe icy'ingenzi nuko abona hari icyo abarushije nubona wabera umuntu umubyeyi uzamubera umubyeyi nubona utabishoboye basi nta kundi uzajya umusabira kuri nyagasani ariko icyabakiza kurutaho ni icyo kuwabera abantu ababyeyi bakajya banezezwa no kuba wowe hari abo wahesheje kubaho kubera wowe hari abo wagiriye umumaro kubera wowe sele nyagasana kurinde ugango sele bobo tv ubu nongere mesubire mu sele bobo tv igumanire kabisa birangije yes twongeye kubashimira abantu bacu mwari mudukurikiranye kuri sele bobo tv twarimo tuganira n'umupapa mwiza cyane ugira udushya twinshi bakaba mwita Jeff. Jeff wakoze cyane kubana natwe. Mwibuka gukora subscribe, mukore comment, mukore share kandi mwibuka gukora na like. Murakoze turabakunda cyane muri kumi tima yacu. Ciao.